muraho neza amazina ya ngeni Eric erike mvuka mu ntara y'uburengerazuba bw'u rwanda ndi ikimenyetso cy'uko uhora harimo imfubyi n'amapfakazi akabaho ibyo kurya n'aho kurara ndetse akanamenyera ubuzima bwa buri munsi ndi igisobanuro cy'uko uhora harimo abakire ndetse n'abakene bose akabamenya ntawe yirengagije ndi igisobanuro cy'urukundo imana ikunda abantu bose itarobanuye ikabaha ubuzima ndetse no kunyurwa mu buzima bwange kuva mvutse ntahuye n'ibibazo byinshi ndetse mvuka ndira kikaba ikimenyetso cy'uko nzarira iteka ryose kugeza mfuya ariko ayo marira yange akaba inzira y'isoma benshi batazigera bibagirwa mu buzima bwabo navutse umwana umwe w’ikinege mvuka kuri mama wanjye wabanaga n’ubumuga bw'amaguru atunzwe no kwicara ku muhanda ategereje umunsi n'umugenzi ngo arebe icyo amumarira ndetse muri ubwo buzima abayeho yanzwe cyane kuko muri kamere ya muntu twifitemo gukunda abo duhuje cyangwa se abo dufite ibyo duhuriyeho gusa mvuka mama wanjye byaramugoye cyane nkawe nk'umugore ufite umutima ukomeye yemera kwigerekaho umutwaro wo kwemera kundera nubwo yambye atabishaka abantu benshi bagahora bamubaza impamvu yemeye kwigerekaho uwo mutwaro kandi nawe ubwo atishoboye kuyikorera igisobanuro cy'uko nta hantu imana itageza umuntu uwo ari we wese nkaba n'ubumenyi rusange bw'uko umuntu afite uko agenewe kubaho kuva avutse kugera ku iherezo ry'ubuzima bwe ndetse mbere yo kuva ku isi hajya gutanga raporo y'ibyo yagezeho hano ku isi akabanza akabikorera akabira akuya ndetse agakoboka haba ku mubiri ndetse no ku mutima nkuko nabibabwiye amazina yanjye nitwa rusigariye herike nkaba mvuka mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka rutsira umurenge wa manihira navutse ndi umwana umwe w’ikinege ndetse mvuka ku mahano yakorewe mama wanjye yo gufatwa ku ngufu mama wanjye watahaga nijoro akuruza ikibuno ngo arindagera mu kiraro yabagamo kuko nawe uko yavutse nta babyeyi bazi ubu ukaba umuvu mu muryango wacu wakurikiranye no kugeza kuri ngewe ubu ngubu iwacu ni mu cyaro hamwe hataba umuriro w'amashanyarazi ndetse hakaba n'abafite imirimo batunzwe no guhinga ibijumba kandi abo bakaba ari abakiri mu gace kacu mu gihe abadafite imirimo n'aho kuba bo batunzwe no guhingira abandi n'iyo bita guca inshuro bakabaho ibyo kurarira uwo mugoroba nifuje kubabwira ubu buhamya bwange kugira ngo mbabwire amateka y'ubuzima bwanjye. kuva nyiri umwana mvuka ndetse kugira ngo mbwire abantu ko burya nta hantu imana itakura umuntu uwo ari we wese waba umukiriya ikakugira umukene umukene ikamugira umukire ndetse n'umuzima agapfa ntutaraho akavuka umukecuru agahaga imbaraga ndetse n'umusore agahinamirana akaba ikirumbo ndetse n'ubudafite ubushobozi naweubwe ashobora gufasha badafite ubushobozi kumurenza nkanababwira ko gutanga amahoro nayo ari inkunga iremereye cyane byarambabaje cyane ukuntu mu bana bose twazindukanaga dukinana gapira iruhande rw'umugezi utembi wacu ku kibuga uburyo ari njengenyine muri bo wagize amahirwe yo kujya mu ishuri ibyo bituma abantu bose bibaza uburyo rusigarihe wanyira amagori wikimuga ari we byakunze ko ajya mu ishuri akiga kiga, kiga muri pirimeri kandi vi, ba davi bo kwa karera na gasigwa b'abahinzi ndetse bafite n'ubukungu bo batabashije kujya mu ishuri kandi ari bo bari bafite ubushobozi ariko ntibamenye ko burya buri muntu wese kubyo afite cyangwa se kubyo atunze uretse kubipangirwa n'imana y'ubwayo iba ifite umugambi wayo kuri bo no muri byo. Nazindukaga mu gitondo saa kumi n'imwe nkabyuka nkafata akajerekani nkajya ku mugezi utemba nkavoma amazi ntaraniza nkaza nkasanga amamanoni bwe akibyuka kuko yabaga ari bukore urugendo cyane akuruza ikibuno agenda hose ku musozi wacu akanawurenga ngo abone ko hari umugiraneza uramugenera ibishyimbo ibijumba se igiceri cyo kugura umugati turarira mu gihe ngiyo namaraga kuvoma nazanaga amazi nkayamusukaho kugira ngo azane ubuyanja umuhe imbaraga zo kubona uko tubaho ku munsi saa kumi n'ebyiri twabaga tuvuye mu rugo nkagenda amasaha atatu kugira ngo ngere aho ngomba kwiga ndetse bigafata amasaha yose kuko nagendaga n'ingeyini nta mwana n'umwe wabaga yakwemerera kujyana nanjye nambaye ikabutura yacitse ku kibuno n'ishati ifite ukuboko kumwe gusa ariko nyamara nge nkabishimira imana kuko guhabwa iyo myenda byanyongereraga imbaraga cyane ko numvaga ko kwiga aba umugabo ukomeye rwego rwo kuzakura mama wanjye mu kiraro gisakaje ibyatsi twabagamo kugeza ubwo nzamwubakiye iruta izindi muri iki gihugu akaba ari umuhigo wanjye ariko disi simenye uko mpigo uwo muhigo n'iyindi myinshi yo kuba umugabo imana nayo iri gupanga uburyo yakura mama wanjye kuri iyi si kugira ngo imuruhure maze umuntu wose yaruhaga ihiti iwunkorera maze ubundi ntangire numva uko isi imera iyo uri wenyine uko nagiraga ku ishuri niko nahitaga ntega ikibuno ngo bakubi kubera ko nabaga ntakerewe ntabwo nzi ahantu abantu bakura ko niba umuntu adafite ubushobozi buri wese agomba kumwanga ibyo byatumye gukubitwa mbimenyera nk'uko indushyi zose zimera ndetse ibyo bigatuma ahubwo nkomera cyane haba ku mubiri ndetse no ku mutima n'ubwo ntaburaga kubabara cyane mbabazwa n’abansekaga. ubukonde bwo kubitswa kandi batambutseho mu nzira bari mu modoka itwaye ibijumba n'ibisheke ibajyanye ku ishuri bari mu munyenga bariye banyoye bambaye imyenda myiza ikirenzeho banaraye mu nzu idafite imbeho kwinjira mu ishuri byo nabaga nkukojeje agati mu ntozi wa mwana umwuka wa mwana uba mu kiraro cy'ingurube wa mwana w'umushonje wa mwana utagira papa we ndetse na nyina akaba ari ikimuga ngo dore ngo ube yaraje mureke duhunga atadusiga imbaraga se ibyo bigatuma dushobora kwiyanga cyane bivuze ko nta muntu n'umwe ushobora kugukunda wowe urwango rwinshi ufite ari urwo kwiyanga ubwawe hamwe n'umwarimu asobanurira abandi bana washaka kumubaza akakubwira ko abandi baraza kubikubwira nyuma yo kwiga noneho niho urugamba rwabaga rutangiye nk'inzara n'inyota ntayandi mahitamo urese gutaha mu rugo nkasanga mama wanjye yazanye ibyo kurya rimwe na rimwe tukarya imigati amandazi tukarya ubugari n'akawunga n'umuceri byiza ndetse n'amafiriti n'inyama biryoshye byose mama yabitoraguye mu imoteri by'abakire babijugunye n'imbwa zabo zahaze ariko yambwira ko babanje kumutuka no kumukubita kugira ngo abashe kubifata mwagira agahinda kenshi cyane ku buryo numvaga nahita nkajya kurwana intambara yo guhorera mama wanjye nayo amashagaga yo kuba ndi kubona ntangiye kuba agasore k'imyaka icumi nkumva ko nabaye umugabo twaryaga ari uko twakubiswe najya kwishyure abandi bana baje bariye bakankubita mama wanjye nayo bakamukubitira mu isoko no mu nzira ariko akarwana nuko ntaraza kubura unjwanirije ishyaka kugira ngo abone ko nazabaho mu buzima bwo kwibohora ndi ikimenyetso cy'uko nta muntu n'umwe n'umwimana igitererana mu bibi ndetse no mu byiza hahandi wumva ko imana itayikeneye niho iba iri hafi yawe cyane ubu ni ubuhamya bw'ubuzima bwanjye nkaba ndikubagezaho naraciye muri byinshi ndetse n'iki gihe ndimo nkaba ntazi ko nzaba nyiriho ariko iby'imana yakoze bikaba igihamya cy'uko imana ari nyiri muwe ndetse na nyir'ibambe ikaba imenya imfubyi n'abapfakazi ndetse n'inshike icyo kurya ititaye ngo kiravahe ku myaka yanjye gicumi nibwo nari maze guca akenge n'ubwo naciye akenge nk'ivuka kuko n'igihe nabaga ntazi ibijya mbere n'indi gitamba mbuga agahinda imibabaro ndetse n'amarira mama wanjye yacagamo byose narabyakiraga mu mutima wanjye ubwo yabaga akubitswa ngo ngo ubwo yabaga ataha ijoro ngo mbone amashereka yo konka ubwo yabaga arira ababazwa nuko nzabaho byose umutima wanjye warabyakiraga kandi nanjye nkifatanya nawe muri ako gahinda ku myaka icumi nari ndi mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza ariko nkabona kwiga nta kintu na kimwe bimariye kuko numvaga ko aho mama wanjye ari hose ibyo ari gucamo ngomba kuba ndi kumwe nawe kugira ngo murwanirishe dore ko kuva mvuka twari tumeze nk'impanga kuko ntasibaga kurira, aho nawe ndi hose igihe agize agahinda ndetse n'igihe amwenyuye sinzibe kumva ibyishimo mu mutima wanjye kuba gatanu w'icyumweru ubwo nawe navuye ku ishuri mvunitse akaboko kubera ko abana twiganaga bankubise bandiza ko mwarimu yavuze ngo bajye guhanagura ikibaho bakantegeka ku kuko ndi umutindi nkabyanga kubwo kumva ntanza agasuzuguro kabo aho bampereye nyuma y'amasomo bakahantangirira mu nzira bakankubita nuko nta mu rugo na mama wanjye arimo kuva amaraso umwana wo kwa piyeri yamukubise ibuye ku gahanga n'ubwo ritamubabaje cyane ari mu murima wabo acukura ibijumba bakamufata ni ukubwo ndagira ngo agiye kunyitaho nk'uko yari asanzwe abigenza ahubwo nsanga ari njye ugomba kumwitaho ngo aya maraso tuyahagarike adapfa njya gushaka ibitambaro munsi y'urugo rwo kwa karera munsi n'aho bajugunya imyenda ishaje ndaza ndamupfuka amaraso arahagarara nawe ahita afata ibishego by'ibishyimbo twararagaho munsi y'ikiri agacana mu mashyiga ashyushya amazi ubundi akandira ka kaboko azirikaho ibitambaro muri icyo gitondo mubwira ko ntarajya ku ishuri kubera ko nshaka kwirwana nawe aho ararajya hose maze uwibeshye akamukora akaza kumbuna mama wanjye yabanje kubyanga ndetse ambwira ko ngomba kwiga cyane uko nubwo we nta myaka myinshi azamara ku isi kubera ko atizeye kurama no kuyirambaho ariko njye nkazigirira umumaro ndetse mbwira ko ngomba kwiga kugira ngo mbigirire imfubyi n'abapfakazi ndetse n'inshike nzababera papa wabo umugabo n'umugore wabo ndetse mbabere n'umubyeyi wabo kugira ngo bazabeho bishimye ntihazagire uzababara nk'uko tubabaye mbese iyi si ya icyo ushaka ko nkukorera nawe ubanze ucyinkorere icyo ushaka konguha nawe ubanza ucyime ntibazigere bayigeramo ko bazaba barambonyeho icyo bifuza cyose mama wanjye yakomeje kunshishikariza amubwira ko ngomba kwiga kubera ko abona ari mubyeyi mwiza kuri iyi si ndetse akajya imbabazi kuko atigeze mbere umubyeyi nkwiriye ariko nkamubwira ko nta makosa yakoze kugira ngo ku bintu byose bigenwa n'imana nkuko yari yaratojwe kuyubaha no kuyisenga kugira ngo izamfashe kugera kuri buri kintu cyose nifuza anambwira ko ngomba kuyiyambaza kubera ko imana ari yo mubyeyi w'imfubyi n'abapfakazi ikaba umuti w'indwara zose ikaba ariyo ifasha abakene ndetse anantoza kujya nyisenga kugira ngo imfashe muri byose ndibuka uburyo mama wanjye. yakundaga kumbwira ko ari twe bantu b'abakire batuye ku isi namubaze impamvu ari twe abakire batuye ku isi kandi nta kintu dufite akambwira ko burya abantu bose ku isi ari abakene uretse ko bafite amafaranga ndetse ambwira ko n'ubwo ari umujuru ajya kwiba ibiryo n'ibijumba mu mirima y'abaturanyi abikora kugira ngo umwana we abeho neza kandi ku bwami bw'ijuru ingoma yabwo imeze nk'abana batoya anambwira ko burya twe kuba duhemukirwa cyane tugahemuka gake bigaragaza ko turi abakire mu gihe bafite twe nta kintu na kimwe bitumariye ibyo bikagaragaza ko ahubwo abakiri ari abatindi kuko ibyo bafite hari icyo byaba bimaze bakabigabanya n'abataragize amahirwe yo kubibona aho kugira ngo nibamara gupfa bizasigare biri kubora nakunda gukurta mama wanjye yasekaga akamwenyuna ndetse akantera n'utugani ndetse twagera kubyo abakire n'abakene akabivuga seka cyane kuko yambwiraga imigani ituvuga ko abakire batabaha ahubwo abakene ari bo babaabakire babaha wach... ari boafite ibyo barya bagasangira n'abakene ndetse ko abakire cyane ari bo abandi bigonyo ibyo kurya bakabwirirwa maze bakabyihera inshike n'abapfakazi impfubyi zabo bagashimishwa no kubona imfubyi ziseka aho kubabara bakanezezwa no kubona abapfakazi bishimye cyane babishimira kuri ubu wa gatanu mu gitondo mama wanjye twabyutse kare cyane kubera ko isoko twari duturanye ryari bureme ibyo bikadufasha ko mama n'ajya kwicara ku muhanda arabona ibiceri by'abantu baramugirira impuwe bakabimuha ubundi tukagura igikoma namandazi muri resitora tukabirya ubundi tugataha ubwo twavuye mu rugo dusiga turambuye igitenge gishaje cyari ku muryango w'ikiraro cyacu ubundi tukiringira tukiri imana ko inkono yacu abagira nabi bataza kuyimena cyangwa se ngo ibishogoshogo byacu n'ikirago mama bari baramuhaye kwararagaho n'utwenda bamuhaye batabyiba ubundi turagenda amasahane twari tugeze ku isoko dusanga abandi bahuje ikibazo na mama cyo kutagira amaguru ariko bakaba bafite utugare kuko nari muto mama namubajije niba najya kwiba amafaranga muri butike y'abakire maze nkamugurira akagare ambwira ko atifuza kumbura ku buryo adashaka kuba inshike nyayo idafite aho imenera kubera ko nk'icyizere cy'ubuzima buzaza bwange n'ubwo igihe azabasha kuba aho. uwo munsi tugira ku isoko uri mu minsi ntazigera nibagirwa mu buzima bwange amarira n'agahinda ndetse n'umubabaro twahagiriye imvura imaze kugwa ubwo igitangira kugwa twahise tujya muri butike y'umucuruzi wacururizaga aho ngaho ariko kubera kubura hari imvura igwa cyane ntangira gusonza ku buryo numvise ngiye gupfa aho twari twugamye hari hari imifuka y'umuceri uwo mugabo w'umucuruzi acuruza kwihangana bihananira maze nkora muri wa muceri ntangire guhekenyaho abarambonye aba ahita aza ahatangira arankubita cyane ko yageretseho n’urwango yanga mama wanjye kuko bari batuze muri iryo soko kuva kera mama wanjye bakimara kunkubita yatangiye gutukura umucuruzi umucuruzi agira umujinya akomeza kunkubita cyane ariko kunkubita ibyo ntibimbabaze na gatoya ahubwo nkagirira mama wanjye wari ufite ubumuga ariko kubw'urukunda nkunda yakora buri kimwe cyose ngo anganirire cyatumye yiva y’uruhuri rw'ibitutsi byinshi cyane tukabaha umucuruzi maze umucuruzi agira umujinya mwinshi cyane umucuruzi yayisavaho yari ahagaze bamwe hamwe bahagarara bacuruza ntukaraza aho mama wanjye yari yicaye amukubita urushyi ruremereye kubwo kuba atagira amaguru ahita yibarangura agenda yigaragura nk'ipine yikubita ku rukuta rw'inzu agahinda karangica mpita ngenda usanga uwo mugabo w'umurima ku kaguru nawe ubukana buriyongera ahita afata mama wanjye amuteruza akaboko kamwe ubundi amunaga mu mvura hanze nk'ujugunya umwanda ndetse imvura yari nyinshi cyane Numvise wagira ngo ngize imbaraga nyinshi cyane ariko nari umwana icyo nari gukora cyose ariko nta mbaraga nari mfite ni nabwo natangiye gutakambira imana nyibwira ngo idukize ndetse dukure muri ubwo buzima ariko mpita nibuka ijambo mama yambwiye ko burya uko umuntu ariho kose ariko imana ibishaka ko nuko tubayeho ariko yo yabiduteganirije ndi ikimenyetso cy'uko imana irema imfubyi ndetse n'abapfakazi karima inshike ndetse ikabamenyera ibyo kurya aho kurana ndetse no kubaho aha niho dushoreje igice cya mbere cy'ubuhamya bwange igice cya kabiri naho butaha kanda layike sabusukurayibe kuri yutube cya no sukuraro inkuru n'ibiganiro byose byacu bikugereho igice cya kabiri cy'inkuru mbere y'urupfu rwange naho buta imana ibarinde